Bivanze n'inzoga yego. Itonde, itonde. Ako sinzi tu. Wirwana no kwita nzovu. Ariko niwe uri kubizana, mwana. Njyewe muziki Ni njyewe. umukristo. Oya. Icara. Mwese bakora gukubita bya nyabyo, nta n'ikindi. Cyaba atagukubita nawe. Oya, ngwino. Naho ibya jyewe wa kanaka, bene bikava kuri wowe bikajya kuri uwo kwa kanaka. Kanaka se ni iki? Ari ni iki? Utari uwo kwa kanaka ninde se? Abakobwa dusaba amafaranga umuhungu tudakunda. Gasubiremo ako kantu. Abakobwa dusaba amafaranga umuhungu tudakunda, ntibazakubeshye. Umuntu ukunda, aho kugira ngo umusabe wamuha. Icyo cyo igitsina gabo mugomba kukimenya. Oya. Njyewe igihe namaranye na aga tutari abana, nanigeze mwaka amafaranga. Abakobwa musaba amafaranga? Abantu, umuntu udakunda niwe uwaka amafaranga, yanayakwima mu gashwana. Mu gashwana ukarakara. Umuntu ukundana ushobora kubasha kumwaka amafaranga? Ntago umuntu ukunda bya nyabyo, ntago kumwaka amafaranga bigukundira, ni ukuri. Biragora. Ese mama. Ngese ma nimba ufite umukobwa ukwaka amafaranga, menya ko atagukunda.